atamubajije ibyuko gutoroka kwa muvuzwe ariko wumva Olivier Kwizera ngumwe mu bakinyi banakinye muri Afrika y'Epfo. Kuri bagenzi banjye cyangwa kuri ekipi yacu muri rusange kuva twagera aha ngaha birumvikana ko nta hantu hari ikirere gikonja, ariko turagerageza kwiyadapta neza kubera ko harimo abenshi bakina nko hanze ibintu bamenyereye muri rusange. So icyo numva kuri ku yindi kote ku myitozo ya mbere dukoze, ndabona harimo imbaraga, ndabona abasinyi bafite energy nta kibazo. Turifuza ko twahagarara igihugu neza tukagira ibyo dukora kandi tukabizira ko abanyarwanda badushyigikira kudutera ingabo muri icyo gihugu. Kandi se ikibuga byacu ni kuri imyitozo cyo kuzakinira ko hari amakuru yenda biziho hari ibyo bifata wenda nyuma y'ikitozo muganira na bagenzi bawe uri kubafasha gute wowe ubuzima bwawe. Uri kumva wenda njye nkimara kumenya amakuru yenda ko tuzakinira aha ngaha, so uri kumva ko byaranshimisha kubera ko n'ahantu naba narabaye. Ariko icyo navuga ku bijyanye n'ikibuga, ibibuga bifite ibibuga byiza binini kandi byiza, so birasaba ko tugomba gukina rimwe na rimwe twegeranye mu gihe bidafite umupira, mu gihe twaba dufite umupira tukagera tugafungura. So bagenzi banjye icyo numva twaganiraho cyane ni umukino wa Mozambique, twafokasi cyane tukumva ibyo kwishyiramo byaje mushyashya batubwira, nitubikora nk'uko abitubwira tukabyakwita neza, numva ko bisigara nta kibazo. Hanyuma Olivier, ntabwo ari ibibazo byinshi, ubutumwa wagenera abakunzi b'ikipe y'igihugu n'abanyarwanda bose muri rusange, urabizi muri South Africa ariko basigaye mu Rwanda babatezeho byinshi, babateze amaso. Icyo ubutumwa navuga ni uko igihe cyose bagomba guhora bashyigikira ikipe y'igihugu kubera ko turi abanyarwanda nabo ni abanyarwanda, ni ibintu bimwe bigomba kuba bihuje, bigomba kuba biri kumwe, kubera ko numva ari ingenzi, babishyigikire biradufasha. Wowe Olivier Kwizera uzumva muri interview gake buri cyane kuko ntabwo ari inshuti na mikoro. Ubwo ari inshuti na mikoro n'umugabo, ariko iyo bigeze nyine kuri ekipe nasiyonari haraba biba ngombwa nyine ko umukinnyi agomba kuvuga, kuko ari n'umwe mu bakinnyi bakuru barambye muri ekipe nasiyonari kugeza kuri ubu ngubu bahari. Yego Olivier, ndabyibuka ko mace ya mbere niba nibuka neza yakinnye ashobora kuba yarakinnye muri 2010 na kane cyangwa na gatanu ikipe y'igihugu, ariko nubaye na gatanu yakinnye umukino wa gicuti u Rwanda bakinnye na Uganda bakanganya igitego kimwe kuri kimwe ku mahoro. Umukino wa Fred Kiyo batsinzemo ndetse na Papi Sibomana n'Uburidi yari arimo, nyuma y'uko yari amaze kwitwara neza muri Under 20 ari kumwe n'aba Crispo igihe bakinaga imikino na Mali, nyuma yaho Olivier yajya muri APR ameze neza n'ubu ari bwo yatangiye gukina cyangwa se 2015 nyuma y'imvune ya Ndori ko ndibuka ko waza nyine bavuga bati ni umwe mu banyezamu, abanyezamu batojwe na Mugisha, ni abanyezamu bazi gusohoka, abana bagiye banyura mu isonga icyo gihe. Anavuga bati ni abantu bazi gusohoka, Mugisha Ibrahim ndetse n'abandi batoza bagiye babatoza, bitandukanye n'uko Bakame ba Ndori muri icyo gihe twari tumaze iminsi dutsinda ibitego by'imipira, nibuka nko kuri Algeria Ndori ntacyo bageze ziba nyinshi, imipira ivuye muri koroneri bamaze gusohoka nabi, tuba baruhukiye mu bucundura. Wari ari foru kuri we na Kimenyi baje bona ari cyo kintu bazi cyane bakora, bavuga bati abana wenda bashobora kuba ari mu mwuza hatera puresha aba banyezamu babiri. Ndori rero aza kuvuga igihe kinini Olivier aboneraho, nyuma y'igihe gito bamaze iminsi bamwitwara neza, nibwo bagiye muri sekafa muri Etiyopiya agana mu kwezi kwa 11 u Rwanda ruza no kugera finali, ariko bamaze gusezerera muri kimwe cya kabiri ikipe y'igihugu ya Sudani kuri penalti, nibwo Olivier yagaragaye yaryamye mu binoti yatangaje aya magambo ngo nta kigo na kimwe yari no banki niko yavuze gusa byonyine, abantu ntibabyishimira. Ariko turetse wenda kumenyekana kuri ibyo ngibyo, hari n'ibyo yamenyekanyeho nyine byiza, ni umunyezamu mwiza tuzi twese, no kuba yaragiye gukina muri Afurika y'Epfo, ni umwe mu bakinnyi b'abanyarwanda bavuye mu Rwanda bakajya gukina muri shampiyona izwi mu ikipe izwi, ndetse baje gukora byiza nubwo bitarangiye neza, ariko yahesheje ikipe igikombe kuko penali ku kigo cy'umukino wa Nedbank Cup irangira rero agarutse mu Rwanda, ariko n'umunyezamu mwiza mu magambo make nicyo nashaka kuvuga. Aba rero imyaka waruvuze experience ufite imyaka irenga 7 mu ikipe y'igihugu, uburyo uri mukuru nawe cyane, uri mukuru, uri mu bakinnyi bakuru, kuko abenshi bari mwanga bagiye bamusangamo bandike ni ikipe itoroshye ababiho ku buryo duteresheje umupira 2019 irangira ngira ngo umunsi wa mbere w'amatsinda dukina, byari ibintu biri ku rundi rwego, byari ibintu biri ku rundi rwego, bagambike ko ikipe yoroshye rero Jihad arayizi, reka twumve icyo yavuze nawe. Murakoze, navuga yuko kuva tugeze aha ngaha ku munsi w'ejo kugeza ubu ngubu ibintu byose navuga yuko bimeze neza, abakinnyi turaganira, abakinnyi bameze neza,
kubyerekeye ikirere navuga yuko bo nimugoroba wenda harimo kujya ukuntu harimo gukonja ariko nigeze yuko abakinnyi bari kwiadapta neza ndumva kubyerekeye ikirere na tutabigira excuse ibintu kugeza ubu bimeze neza ibirebana no ku buzima condition murimo mucumbitse kugeza ahangaha aho byifashe gute birabafasha kwitegura umukino wo kuwa kane navuga yuko twageze ahangaha ejo ubu ngubu navuga yuko aribwo tumaze amasaha 24 tugeze hano navuga yuko rero tumaze kwiadapta neza ibiryo bimeze neza naho kuryama hameze neza so ndumva nta kibazo muri rusange gihari ibintu byose bimeze neza ni Mozambique ngiye gukina ni Mozambique mumaze guhura inshuro nyinshi muri ino myaka nk'ine cyangwa itanu ishize ni Mozambique ubona gute ni Mozambique wakizeza abanyarwanda ko muzakura mu mutatu Mache ya Mozambique nkanjye bwanjye navuga ko nshobora kumva gukina na Mozambique n'inshuro zigera mu muri eshanu kuko dukunda guhura nabo wagira ngo groupe zose akenshi tuba turi kumwe ariko matche zabo zose ni matche ziba zikomeye especially matche dukinira hanze iwabo ubu ngubu turakina hano muri South Africa ariko matche nyinshi z'iwabo zagiye zitugora ndumva twarabatsinze matche imwe matche zabo zagiye zitugora ariko navuga ko ubu ngubu iyo experience turayifite tugomba kuba focused cyane cyane mu minota ya mbere kuko nibwo akenshi twagiye dutakaza matche zabo so iyo experience tugomba kujyana muri match kugira ngo tujye muri match dutuje na pressure kwerekeza yuko bizagenda neza Amavubi buri wese azi ko bakeneye gutanga ibyishimo umutoza wabivuze bavuga yuko nawe abizi neza ko aba bagabo bagomba gutsinda bakigarura imitima y'abafana ariko kandi si ugutsinda gusa iburyo bw'imitsinde cyangwa se uburyo bw'imikinire nibwo buzatuma bavuga agaruka abantu bayagarukaho ni nacyo rero Perezida Olivier yaganiye n'abanyamakuru nawe avuga ko abanyarwanda kuba bashyigikira umwuga murakoze reka mbere ku cy'urugendo abantu bambajije twagize amahirwe ntabwo twagize urugendo ruhije twinjiye mu ndege imwe tuyinjiramo iwacu Kigali tuvuyemo tugeze hano muri Afurika y'Epfo nubwo hari aho twageze tugahagarara ariko ntabwo ari ikibazo cyabiteye nuko ariyo gahunda yayo muri make urugendo twagenze neza n'abatuzanye batuzanye neza ngira ngo mwumvise ko tugera ku butaka bwa hano abantu twifurije ni ikintu cyiza ngira ngo nayo mahirwe tugire kuba dufite indege z'iwacu ku bijyanye n'intego birumvikana ko ari ubusinda tuzi neza ko bitoroshye ariko drone ntabwo ari byoroshye ariko natwe twabiteguye tubanakomeje ngira ngo ntabwo ari urugendo rwa match imwe nk'uko mubizi ni competition isa n'aho ari ndende gake dufite uyu mukino ariko dufite n'indi mikino izaza nk'uko mubona n'abashinzwe harimo n'impunzi nziza bafite morale abatoza nta kibazo bafite turumva twiteguye guhangana n'abandi bose kandi turizeza abanyarwanda ko tuzakora ishoboka byose kugira ngo tubaze mu mikino nziza icya mbere simbona ko abanyarwanda bakwiye gucika intege cyangwa se kutagira byinshi bategereza ku ikipe yabo ntabwo byaba ari byiza cyane cyane biterwa n'uko hari abakinnyi bahindutse cyangwa se hari ibyahindutse ntabwo mpamya ko bo mu minsi ishize twitwaye neza ku buryo mu gifaransa bajya bavuga ngo nshanje hari ikipe yiganye ngo ikipe kipera nk'uko irashaje ngira ngo ntabwo twitwaye neza mu bihe bishize n'icyo twabikoye ntabwo ari ukudakora ibitangaza kugira ngo noneho dutsinde cyane ahubwo dukeka ko hari ibyo twagomba gukosora gukosora ntabwo ari rimwe ni process tuzakomeza dukosore muri futubolo ushobora no gukora ikintu ugasanga wibeshye nagira ngo binasobanuke neza ko umukinnyi wahamagarwa mu ikipe y'igihugu uyu munsi atarimo ntabwo ari uko yahanywe cyangwa se nta n'ubwo atazongera guhanywa kunagarwa ni choice za koshe byatewe n'imikino yarebye byatewe n'amakuru yari afite kandi nk'uko mubizi fomu z'abashinzwe irahinduka ntabwo bivuze ko utarahamagawe ubu ngubu atazongera guhamagarwa rwose abanyarwanda kugira ngo bahumurize icyo twakoze icyo koshe yakoze n'abafatanyije nawe ni ugushaka abakinnyi bashobora kudufasha muri iki gihe bitewe n'uko babiteye n'uko bameze ngira ngo harimo n'abavunitse harimo n'abari mu makipe yabo kubera ibibazo twamenya bamaze igihe badakina umukoshi w'ikipe y'igihugu ni selekisiyoneri ntabwo atoza cyane ahubwo abaha inshingano mu kibuga abigisha ibintu bya tagitike biba biruhije kuzana umukinnyi udaheruka gukina n'ibyo naho ubundi ntabwo tugiye duca akarongo waje yaraje utaje ntiyaje ngira ngo abanyarwanda badufashe muri iyo nzira turimo ngira ngo nta nicyo byaba bitwaye n'ikipe ihindutse
ariko ntabwo umuntu ahindura gusa kubera guhindura ahubwo duhindura dufite icyo tugamije cyane cyane dufite n'icyo twizeye ko dushyiramo tuzahangana nk'abandi bose nta kibazo. Perezida wa Federasiyo y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda Ferwafa ari Bwana Olivier Mugabonizeyimana ati tuzahangana turashaka twe gutsinda.